Haguruka umwereke ko ari Shaddyboo mwenyewe. Si nguyu se wamubonye? Shaddyboo, ni wewe neza neza? Yeah, ni njyewe, chérie. Kora, oya, dukora imbere. Umurana ntabwo ndakora ku muzigo. Allô, chérie, bo nibwo ndi kuva i Kigali, ariko hari munywanyi wanje ubaga umuhanzi w'i Kigali umpamagaye, ngo bashaka abakobwa bano babyinaga mu ndirimbo bambaye amakariso. Ntaho uragenda bakaguha ako kazi. Ariko chérie, wigiraga ibikimwa ubusa, abandi ko bagakora nyine. Weho niba ari bakezaga, bari abajaga barakeza baka ehe abo. Chérie, ntaho wabyina wambaye ikariso sha, sinzi ikizagutunga mwa. Ubwo naringize ngo nkurangire akazi, sawa. Tuzi ko umuntu utuye i Kigali bamwita Umunyakigali. Yego. Utuye i Cyangugu bakamwita Umunyacyangugu. Yes. Hanyuma se umuntu utuye i Nduba bamwita ngo iki wewe? Umunyagituba, Umunyagituba. Ntabwo turi indaya, turi ibici. Turiho abantu ba senkisa, dukorera senkisa. Indaya nzima iri mu muhanda, ifite imodoka. Tumaze imyaka 2. Ese ubwo iryo buno ryawe hano mu kiganiro ntabwo riri buze kwikubita hasi? Ako se ryikubise hasi kandi iri buno ryanjye, njye narumiwe koko. Saa 2 zibura 25 aba ari sangahe? Saa 2 zibura 25 aba ari sangahe? Go ask your grandfather. Cyamaye, ubwo nyine aba ari saa 2 na mirongo, saa 2 zibura 25 aba ari sangahe? Ubwo aba ari saa 2 na 45. Uwo musore rega ukeneye ufite iyo nzu, nawe aravuga ati: "Nanjye nzashaka umukobwa ufite akazi keza," kuko ino nzu yari amenze kuyubaka. Nta kubera ko abakobwa batamenya ubwenge. Urifuza umusore ufite inzu, nta kazi ugira, na karyasi ntayo, wiri batata we, iwanyu baracyakugaburira, nta certificat, nta segonderi, nta na kaminuza, wagarukiye mu wa kabiri primaire, uri aho ngaho gutegereje umugabo ufite inzu muri uyu mujyi wa Kigali. None se wowe wumva azakwemera? Ariko Burya umukobwa ubyibushye aba ari sawa, niyo umuhobeye ufata mu bicece, imisemburo ntumenye uko yazamutse, ujya kumva ukumva warikocoye. Umukobwa mwiza umubwirwa n'amaruno, reka yagire ayakura kuri nyina, wamubona amazi umutima ukemeza, ubwo urukundo rukozore ipantaro ye banyabusawa uwo viziyo. Mukecuru, umugeni mwambaye afite urusebe rw'umupfunzo. Ugize ngo iki? Nyumviye none kandi aka akuyemo, mbona afite urusebe runini hagati y'amaguru. Icyo gisebe uvuga ni icy'abagabo baba bashaka wa kintu. Are you sure, Emmanuel? Nicyo giteranya abagabo, kirakiberamo isukari wa kintu. Fata kuri aka kantu ahubwo ugende ukora umuntu ukoreho wa kintu we. Ko najya mu nzoga se? Umva, ntabwo wabinkora, mana. Gatabazwa utabara ubutabazi butabarika. Italiyani yatewe na Tokiyo na Tayilandi. Ubu se nubwo ubona bwije ko ngiye gutabara Tuyizere na Turi nayo batewe n'utugabo tubiri nkoresheje kino giti, tuvuge ko natari butahukane intsinzi wa mugore we? Ubu ndagiye kandi ndi buyitahukane. Allô, ni polisi yo mu muhanda, nje ndi Nsabi. Ahubwo kariya kantu mugiraga gapimaga inzoga abantu babaga banyoye, ntaho mwakaniza? Nanjye nshaka kuja ndapima chérie wanje, mwizi minsi mbonaga ameze nk'umusinzi. None se umuntu uri gutinyuka akambwira ngo tuzajana Igisenyi, nje uko mubizi ngiraga amafaranga. Vayo vayo ewa. Ubwo se Ele. niko ubwo B'abakobwa bataryama, iyo niyo genge mbarizwamo. Icyo nshaka kuvuga Bushido kabakama wasafi uretse tuzajya hip hop ku mutima kinyacamo ku gasongero. Ni abakobwa mwe ndongera kumva ijambo riva mu kanwa kawe ndagukubita urushyushyu tujya mu mihango. Hip hop ku mutima. Ntabwo tuzongera kubabara habe namba, ntabwo tuzongera kubabara. Ibyiza n'imibabaro bizaba bishize. Haleluya, ntabwo tuzongera kubabara. Imibabaro yo mu isi izaba irangiye. Kubura inshuti n'abavandimwe bishize. Turi kumwe n'intwari zawe. Hari ukuboko kwiza kutagaragara gukora imirimo mu buzima bwacu, guhorana natwe, kugendana natwe, kuturwanirira buri munsi na buri saha, guhorana natwe, kugendana natwe, kuturwanirira buri munsi na buri saha. Uko kuboko ni Yesu. Umunsi urageze, isaha irageze, umunsi urageze ko nari ntegereje mwereke urukundo, ko nari ntegereje we mwereke urukundo naramuruye iyo nari navunitse iyo cyo mwambika impeta iyo cyo ngwino vayo. Umenye ko nta foto nta cyabaye. Nta foto nta cyabaye, ifoto y'urwibutso na TV. Ega nta foto nta cyabaye. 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 Ni ukuri nta foto nta cyabaye. Njyewe ikintu cya mbere mushinja nta kwihangana agira muri we, wenda gufuha byo nabyihanganira. Ubizi ute? Nako bitwereke. Reba hano se, nabonye ibyo nababwiraga, uyu si umugore ahubwo ni mayimayi. Mayimayi ni so ankosi y'ibibi. Umuntu udatinya gutuka sebukwe mu maso yanyu, urumva njye ari icyo atankorera. Aha ubu njye mbuze icyo mvuga. Nanjye wumva numijwe n'umukobwa wacu. Tekereza ko turinze tungana gutya njye na nyina, ntawe urakoze undi urushyi, ntawe uratuka undi. Ariko murazi, mureke mbanze nganire na nyina gatoya. Madamu Rwanda yawe, urabona ukuntu wareze nabi, urabona cya cyashi cyawe ukuntu cyansuzuguza. Mana yanjye we. Zibase nyine wabikozeho iki na se? Ugira ngo mbikoreho iki nawe byarakunaniye? Ariko iyi mbwa iri kumenyera ubu inayizibura. Yewe nta mwana nta babyeyi. Umva rushangiye, reka nkubwire, nyoko ureba aha ngaha aramutse nkubise urushyi nka ruriya nahitamo yitanga. Ngaho mitana ndebe. Ariko njyewe rwose niga. Yibele mane.